Nshuti mudukurikiye twagiye kubaha ikaze muri no video ikurikira aho tugiye gukomeza noneho imyitozo nyirizina yo gusoma amanota ya muzika yanditse muri muhundwa nota nongereye mbibutse ko aba isomo ryatangiye harimo twize ibimenyetso by'ingenzi by'ibanze bya muzika twiga buri nota twiga n'agaciro karyo no kuvuga note name and time value ndetse tugerageza kubishyira mu njyana turabyiga ndetse tukerekana naho bizagana nko mu buryo bwa bwo kwandika amanota cyangwa icyo dutekereza indirimbo iyo ari yo yose mu buryo bwa solfège hano rero nongere mbibutse ko muhundwa nota cyangwa se music staff igizwe n'imirongo itanu itambitse hano murambabare ntabwo nashushanyije neza nk'uko bikwiriye ariko ubu kugira ngo ntabwo ngiye guhita mbigisha amanota icyarimwe ahubwo ngiye kwereka amanota atatu y'ingenzi nuko bayasoma intambwe iri hagati y'amanota atatu y'ingenzi ubutanzakurikizaho ayandi none ukindi gihe nzabivange nibwo muzahita mubona biza neza ariko mbere y'uko dutangira gusoma ayo marato no kwerekana muri muhundwa nota aho izo ntambwe eshatu za mbere z'ingenzi ziherereye muri muhundwa nota n'uburyo ikibazo isoma ndagira ngo tubanze dukora n'umwitozo kuko ntabwo twazabigeraho niba utazi neza ugutwi kwawe kutumva neza ibyo gusoma ibyo bita urwego diatonic cyangwa se diatonic scale mu cyongereza cyangwa se echelle diatonic mu gifaransa nuvuga ngo do kandi ndagira ngo ndaza kuguha n'igishushanyo kigaragaza dukoresheje ya kodari method ya metode ya kodari ukuntu buri nota buri pitch y'inota igira noneho ukuntu bayisoma bakoresheje ibimenyetso byo bita hand signals ibimenyetso niba ari nka do re mi fa sol la ti do ti la sol fa mi re do urumva turi kubaka urwego ni do re mi fa sol la ti do ti la sol fa mi re do nongere mbabwire ubushize mu cyigisho pitre yabanje kwari ukwiga gukoreshejwe neza kandi hano n'ibi nabyo kugira ngo uhamye neza inota pitch neza uyivuge neza bisaba gukoresha ibice byose ntabwo y'amasomo twize ari yo kwirengagizwa ahubwo nayo kudufasha ahangaha tugeze niyo mpamvu rero turaririmba ni do ntabwo tuvuga ngo do re ahubwo do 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 muribuka ya somo twize ry'ijwi do ngakoresha umwuka wanjye neza kugira ngo mpamye ninjize muri pitch neza noneho kugira ngo inota uryumve neza njye nkunda kubwira abana muri metodoloji nkoresha ngo ni nko kwinjiza urudodo mu rushinge urabona kwinjiza urudodo mu rushinge urareba ukaryinjiza inota kugira ngo urihamye neza we guhusha nko kwinjiza noneho akenshi nk'abana bakiri batoya kugira ngo babikunde ndababwira ngo ushobora kwiga kureba imirari hano bijyemo neza kabisa noneho winjizemo mu nota uryumve neza ni do hano ni do do re mi fa sol la ti ti do ukabifata neza do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do ibyo bimenyetso byose ukabifata ukora imyitozo yo gukora diatonic scale cyangwa se echelle diatonic noneho rero tugiye rero hagati y'ibyo tugiye kubivanga noneho twige kuri muhundwa nota kuri music staff porte musicale ariko turabanza muhundwa nota ngufi yo hejuru ariyo clé de sol cyangwa se G clef niyo tugiye gusoma
noneho rero hasi tuzigutaha muhungu wa nota yo hasi ariyo credo fa hahandi hajya amajwi naho twerekane za do re mi fa sol la ti do aho zijya nuko bazisoma ariko none hatugiye kubanza tuzamara umwanya munini turi kwibanda kuri credo sol cyangwa se G clef cyangwa treble clef hano rero ne inota rya do hano uzasanga ryanditse kuri kano ka ledger line kakarongo kuburya ka ledger line karinyuramo urumva iyi ni round iyi whole note ariko kano karongo aha ni hari do do nzakuna nasimbutse re aho yandikwa nono mi nsimbukana fa nono sol ndagira ngo twige gusoma abana tatatu kuri muhungu wa nota biraba bihagije niyo metodoloji bakoresha ntabwo bahita bazamura muri cya rimwe ahubwo arabanza bagahita matatu y'ingenzi agendana hano rero dufite do mi kubera ko ni do re mi yo mi ndayifata mu mutwe ndi do re mi do mi fa so so no no tafa do mi so mi do mi so mi do no no tiye kwiga do mi sol no no ku murongo kano kareja line ino tatu zabona hano hose hose ini do ini do ini do ini mi ini mi ku murongo wa mbere umurongo wa kabiri ni sol sol umurongo hano do hano mi sol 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 mi no kuvuga ngo rero ubu ngubu niyo nkabazinga gucuranga iri nota baryita do harabandi bakoresha notation bakandika ko ari si noneho inota ryose rizaba riri ku murongo wa mbere ni mi abandi bakaryita i noneho inota ryose rizaba riri ku murongo wa kabiri okay iryo nota rizaba ari sol abandi bakaryita g noneho rero tubaze dufata ayo manota noneho dukore n'indirimbo ikozwe n'ayo manota uko ari atatu n'ingenzi bigira umumaro noneho hano tugiye kugenda rero dukurikije na time of value y'iyo ndirimbo dufite dongere ni he kuri do do okay noneho tugende hari do mbibutse ko ari ta ncuranga rimwe cyangwa rimba rimwe ariko nkatindaho ni do mi so do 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 mi mi so so do mi so mi so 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 mi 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 so do hano hari double bar line ugera bwa ngo turahagarika reka nkore umwitozo noneho ndi kubera ko mbaye ndi gusoma injyana uko nazi crappinga nabyo mukore imyitozo myinshi cyane hano harimo ni ta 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 umurongo wa mbere ukaba urarangiye hano ngiye kongera mbisubiremo noneho ngiye navuga n'injyana zabyo ni 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 1 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 nuvuga ngo turatindaho ariko tuvuga nongere mbisubiramo kwitoza muzika kwiga gusoma muzika ukora exercise igihumbi niyo mpamvu muri muzika tuvuga ngo practice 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 makes perfect nuvuga ngo uba ugomba kwitoza inshuro igihumbi igihumbi kugira ngo uzagire aho wagera ni byiza cyane twongere dusubiremo uno murongo wa mbere mu kanya turakurikizaho n'umwitozo ku murongo wa kabiri twongere dusome noneho rero d
do o o mi sol do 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 mi mi sol sol do mi so mi so so sol mi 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 sol do do mi sol do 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 mi mi sol sol do mi so mi so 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 mi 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 sol do. Tugiye noneho ku mwitozo wa kabiri. Umwitozo wa kabiri n'ubundi urabona muri mesure hano harimo kane kuri kane ya G clef cyangwa se G clef sign cya kimenyetso cya tre do sol. Noneho hano muri iyi mesure harimo beat enye, imesure harimo beat enye, harimo beat enye, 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 uko izi ntebyiri zikoze enye, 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 gutyo, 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 gutyo. Noneho iyi ndirimbo rero noneho twongere twiyibutse ko ari do, ni do. Hano tubanze tuvuge injyana, kandi ikindi mu gusoma umuziki, wowe wiha umuvuduko tempo, ni nk'uko ntabwo waba uri umwana muhita uvuduka cyane. Noneho iyo ugitangira gusoma urabanza ugasoma buhoro buhoro rwose, nk'uko mu wa mbere batwigishaga inuma. Natwe rero turabanza tukiha tempo ntoya, ntabwo twahita ariko wazagira mu wa kabiri inuma n'ibindi n'ibindi. Hano rero tugende noneho twihe umuvuduko mutoya, ni ta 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 ta. Indirimbo ikaba irarangiye. Noneho rero hano turongeye tugiye gusoma tumaze kuvuga injyana, wowe uzabisubiramo inshuro nyinshi. Noneho hano ubanze wihe gutapinga. Ok, mwibuke za not value, k'agaciro ka nota, k'inota twize mbere. Hano rero ni do. Noneho ngiye gusoma do do mi mi so so mi so so mi mi so mi do do mi so mi so mi so mi so do so mi do do mi mi do mi do. Ubwo tukaba turabirangije. Noneho hano reka dukomeze n'iyi ndirimbo. Ariko iyi ndirimbo hano hari ikintu, hari umutego urimo, nuko turaza hano tukazana tukazana tukaza hano. Noneho hano ntabwo ari dabobara, nuvuga ngo turahita dukomeza aho tudahagaritse, noneho tuzahagarike tugeze ahangaha. Ok, ariko ubwo kubera ko bikiri mu murongo umwe dushatse twahagarika hano tukaza kuzongera tugatangira no tugatangira no tukabona kongera guhagarika hano, nuvuga ngo indirimbo ya mbere aho ngaho. Noneho rero hano nuvuga ngo niba dufite do muri do, hano rero ubwo inota iratangira kuri sol. So ok, so do so do do so mi so so do do mi mi do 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 mi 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 do so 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 mi do do do
do, so, so, mi, mi, do. Ok, shatse nagarukira aho ngaho. Icyo mbere ko dukomeza indirimbo reka maze nayo hano mpakomeze. So, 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 mi, do, do, do. Do, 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 mi, so, so, mi, so, mi, so, mi, so, mi, do, mi, so, mi, do, do, do. Ok? Mbere yuko dukomeza, nongere mbasabe, ufata umwanya ukiga intervals, interval, cyangwa se intera iri hagati y'inota n'irindi. Niba twavuze do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Noneho, hano ukiga gusa wowe ku buryo ushobora no guhimba indirimbo igizwe na do, na mi, na sol. Noneho rero twa twavuze do, re, mi, fa, sol. Noneho ugafata amanota atatu do, mi, so. Noneho ukabyitoza cyane. Urugero so, mi, so, mi, so, mi, so, so, mi, so, mi, so, mi, do, do, mi, do, mi, do, mi, so, so, mi, do, mi, do, mi, do. Noneho kuri ushobora gutangira ugahimbamo n'indirimbo igizwe n'ayo manota atatu. Nk'iyo ndi kwigisha abana kugira ngo babikunde kuba guhimba indirimbo igizwe muri ayo manota atatu, ndamubwira ngo himba indirimbo. Hari uwampimbiye indirimbo rero turayikunda cyane. Noneho ngo so, mi, so, mi, so, mi, so, njyewe nkunda ubugari. Ok, noneho so, mi, do, ni, nyama. Urumva ushobora guhimba indirimbo n'umunyeshuri umwe wabihimbye turaseka. Nuko noneho ubwo urumva twari tumuhaye umwitozo ngo himba indirimbo umurongo umwe gusa ugizwe n'amanota atatu, do, na mi, na sol. So, mi, so, mi, so, mi, so, so, mi, do, njyewe nkunda ubugari n'inyama, so, mi, do. Noneho ugatangira ugahimba. Hano rero reka tugere ahangaha kuri uno mwitozo. Aha twari tugeze, hano dushobora noneho tugiye gutangira kugerageza gushyiramo amagambo. Noneho tugiye gushyiramo amagambo, hano muraza kubona amagambo hano. Reka mbanze mve nk'aha ngaha nsoma, noneho noneho nze kugera hano aho indirimbo irangirira. Hano nanditse amagambo ari mu gitabo cy'imfashanyigisho ya muzika cyakozwe n'urugaga rwa Mutagatifu Pawulo ishami rya muzika. Hari utuntu duke ko n'imfashanyigisho, hari utuntu duke nahinduyemo kugira ngo byifashishe. Nabasabye ko icyo gitabo mwazakigura n'ibindi bitabo byinshi biboneka muri library, niba koko mufite ubwo bushake bwo kwiga kuzasoma, kandi kugira ngo umuziki wanyu uzarenge mu Rwanda ugere no mu bindi mu yandi mahanga, muzakore n'abahanzi mpuzamahanga, abaririmbyi mpuzamahanga, mushobore kuririmba muri korali zitandukanye, n'iki ibintu nk'ibyo, umuziki wanyu muzashobore kuwandika, muzashobore no gusoma umuziki w'abandi, hamwe n'ibihe by'ikoranabuhanga. Murabona n'ibihe turimo bisaba gukorana ikoranabuhanga. Umuririmbyi cyangwa umuhanzi ashobora kohereza ibintu byanditse, noneho azi ko muzakorana igitaramo ku ikoranabuhanga, ukabyandikaho mutari kumwe. Niho turi kugana, ariko cyane cyane mbabwire nayo nibanga, ndi gutegura abaririmbyi ibihumbi n'ibihumbi bazaririmba muri bwabo bubyutse Kristo azatwoherereza mbere y'uko agaruka. Hano rero ntangirira ahangaha. Do, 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 mi, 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 do, so, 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 mi, do, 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 mi, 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 do, do, so, so, mi, mi, do. Ako karirimbo banditse, noneho hano bavuze ngo numvisa kanyoni karirimba neza kavuze ko kaza hora kandirimbira. Urumva biroroshye cyane. Noneho ni do, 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 numvisa mi, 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 kanyoni, ngakomeza n'ibindi. Hano rero
narigeze ku no murongo noneho hano inota iwonye hawe inota ritangirira niba turi muri do warufite do gutya do do noneho ugomba kumenya so ni iyi do mfite do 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 re mi fa so ubona turatangira kuri so ndabwo ugomba guhita ubimenya do so okay so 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 mi do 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 mi so so mi so mi so mi so mi do mi so mi do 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 nshyizemo aya magambo aravuga ngo nibushaka nibushaku mugisha fukama usenge wiyambaza uhoraho ntacyo uzamukenana okay hano do mi so mi do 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 nguko uko tugenda dusoma amanota ya solfege amanota ya muzika amanota yandi mu gusoza kano gace k'isomo kavuga ku byerekeye intambwe eshatu z'amanota atatu tugiye gutangiriraho ubutaha tuziga n'izindi tuzongere n'izindi igihe kizagere tuzihurize hamwe kandi none twabanjije gusoma mu rufunguzo rumwe rwa sol hari igihe kizagera twige gusomera mu rufunguzo rwa fa none igihe ubundi tuzisome zombi twakoze grand porte nongere mbabwire ko muzika ni ururimi nk'izindi zose nk'uko bavuga icyongereza cyangwa igifaransa cyangwa ikinyarwanda kandi buri rurimi rugira ibintu bitatu by'ingenzi buri rurimi rugira uko rwandikwa buri rurimi rugira uko rusomwa buri rurimi rugira uko rwumvwa ni ukuvuga writing listening na reading noneho rero hamwe n'ibyo n'umuziki nawo urandikwa writing umuziki urasomwa reading kandi umuziki urumvwa ukawumva kumva ibyo bavuze ibyo banditse aribyo nakwita listening noneho hano rero ikindi aya masomo ndi kubigisha ubu akubiyemo amamodule menshi abandi iyo binjiye mu ishuri ry'umuziki bajya kwiga hakubiyemo module ya music theory harimo teori y'umuziki kuko muri teori y'umuziki bakigamo amanota buri kanota icyo kavuze mbese ubumenyi mu bigendana na muzika mu buryo bw'amahame shingiro ya muzika hakubiyemo module ya ear training noneho gutoza ugutwi haba hari module yabigenewe hakubiyemo module ya sight reading gusoma ukaguha indirimbo n'ibindi byose n'imiziki itandukanye ukabisoma noneho rero ibyo byose nibyo bikombinye kandi hakubiyemo na module ya music history itwara y'umuziki ko harimo amavokabirera za nuko byaje nuko byatangiye byose biri kumwe hano rero mu gusoza ndagira ngo abari advance bazashobora gukora umwitozo tuzabigeraho cyane ariko reka twivugire kuri kano gace ko hasi kavuga yuko nk'uko navuze ko muzika buri rurimi rugira uko rwandikwa burya muzika nayo igira alphabet y'umuziki rero igirwa n'inyuguti zirindwi a b c d e f g cyangwa se a b c d e f g okay cyangwa se a b c d e f g noneho rero hama rero buri nyuguti yo mu muziki cyangwa buri noti isobanuye inota runaka kandi nanone igira pitch cyangwa se umurangiro runaka isobanura kandi ikagira aho biba biri kuri muhundwa nota hano rero ya muhundwa nota mwamaze kuyimenyera igizwe n'imirongo itanu hanyuma ka left sign mwamaze kuyimenyera ya sol turi muri sol niba turi gusoma indirimbo muri sol inota rizaba riciyemo kano ka ledger line rizaba ari C okay kuri yo kuri piano n'iyo gucuranga C noneho kuvuga mu murangi abafaransa bakoresha do ariko noneho niyo dusoma mu murangiro muri pitch name ni do hano niba ari nk'iyi niba ari do do okay do inota rizaba riri hagati munsi y'umurongo gatoya no vuga hagati y'iri jarayi n'iyi ukora ku murongo wa mbere gutya ni re ni di inota iri ku murongo wa mbere ni i okay ari ryo mi okay mi
inotari kuri space ya mbere ni fa ni f inotari iri ku murongo wa kabiri ni sol ni g okay inotari iri kuri space ya kabiri hano ni la okay ari a inotari iri kuri space ku murongo wa gatatu ni t hano do yindi yo hejuru noneho rero ndabaha umwitozo wo gufata aya mirongo iyi mirongo yose mu mutwe n'amazina y'iyi mirongo nuvuga ngo umurongo wa mbere ni I mu cyongereza umurongo wa kabiri ni G umurongo wa gatatu ni B umurongo wa kane ni D umurongo wa gatanu ni F noneho rero hano niba tugiye kubivuga ubwo ni ukuvuga ngo hano umurongo space ya mbere ni F space ya kabiri ni A space ya gatatu ni C space ya kane ni A ni E okay ni ukuvuga ngo kugira ngo ufate ibintu uko bikurikirana kugira ngo ufate aya amagambo uko akurikirana uzajya uvuga ngo umurongo wa mbere ni I mu cyongereza cyangwa se E noneho ariwo mi umurongo wa kabiri inota ryose rizaba ryanditsemo umurongo unyuramo ni G umurongo wa kabiri ni G okay noneho rero umurongo wa gatatu ariwo solo nyine umurongo wa gatatu ni B okay ni B cyangwa se T umurongo wa kane ni D okay umurongo wa gatanu ni C okay noneho nako umurongo no umurongo wa gatanu ni F hano space ni E space ya hano ni A hano space no space ni A C noneho hano akaba F ni ukuvuga ngo rero kugira ngo ubimenye ubifate neza uravuga ngo uyu murongo wa mbere ni E cyangwa I G okay B D na F noneho nk'abazi icyongereza kugira ngo biborohere turababwira ngo every good boy does fine every good boy does fine ni ukuvuga ngo rero E E G B D F iyi mirongo y'amanota ukayafata noneho muzamara kuyifata uzaba uzi ngo hano ni kuri mi ariyo E hano ni kuri G hamunsi yawo ni F noneho amanota yo muri space space ya mbere ni F space ya kabiri ni A space ya gatatu ni C space ya kane ni U ni I ubwo bikoze ijambo face ndi kuzamuka bizakorohera kubifata fata face ufate na every good boy does fine bizatuma iyo mirongo uyifata noneho rero ni uko tuzabyiga noneho rero icyo gihe nuzaba uri gusoma kuri solfege ukabona inota riri hano uzaba uzi ngo ni do hano uzaba uzi ngo ni re hano ku murongo wa mbere uzi ngo ni mi noneho fa sol ku murongo wa kabiri la kuri space ya kabiri ti kuri murongo wa gatatu do kuri space ya gatatu re kuri ku murongo wa kane gutyo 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 ibyo bintu ukabifata ni byiza cyane kugira ngo bifate mu mutwe homework cyangwa se assignment cyangwa se umukoro bahaye ni uwo kujya gushushanya music staff muri gclef cyangwa se muri credo sol ugashyiramo n'ikimenyetso cy'urufunguzo noneho ugashyiramo n'igipimo time signature ariyo kane kuri kane iyo ntago ari fraction ahubwo bivuze ko ari mesure 4/4 kane kuri kane noneho rero nurangiza buri murongo wandika w'inota n'uko ryitwa kandi utangire kwitoza umurangiro cyangwa se uko ayo uwo murongo uko ayo manota bayasoma ni ukuvuga ngo niba hano ari do noneho do ni do re mi fa sola ti do ti la so fa mi re do indi assignment indi homework cyangwa se undi mukoro ni ukujya kwiga uko bavuga buri nota n'ikimenyetso cyawe cy'ibiganza hand signal ni ukuvuga niba ari do ni do gutya ndaza kubyoherereza ku ifoto do re mi fa sol la ti do ni ukuvuga ngo hano mfashe gutya ni do re mi fa sol la ti do do re do mi do so do mi do so mi do noneho mutangire mwitoze n'izo za interval cyangwa se intera iri hagati y'inota n'irindi mbibutse ko twabanjirije ku ntera ya do na mi ndetse na so noneho mutangire muhimbe n'indirimbo igizwe n'amanota atatu do mi so mi do mi do so mi do so do
so do, so mi do, mi do, so mi do, so mi so, so mi so mi so mi do. Yewe nkundu ugari. Mbibutse ya ndirimbo ya wa munyeshuri yahimbye, bamuhaye umukoro wo guhimba indirimbo ikozwe muri 33 do na mi na so. Uko nono nawe ushobora guhimbamo iyindi izindi nyinshi cyane. Dutangire tubikore tubimenye kandi twibutse sora wiri n'ibindi n'ibindi. Noneho rero ubu tuzatangira no tujye duhimba indirimbo, tuyandike, dukore dicte, kandi twibuke na bya bindi twize bya dicte y'injyana. Okay, buri nota ryose twige niba rita tugenere naryo, njya kurimba irindi nota ariko mbanje kurangiza iyo intervale cyangwa se uwo murangiro w'iryo nota. Noneho twibuke rya nota rya ronde ariyo ruziga. Noneho twibuke rya nota rya blanche ariyo ruziga mboni cyangwa se half note. Twibuke rya nota rya gakoni ariyo noir mu gifaransa cyangwa se quarter note cyangwa se crochet mu bongereza. Twibuke rya nota shami nuko rivugwa, noneho ariyo eighth note cyangwa se cloche mu gifaransa. Twibuke rya shami nyabubiri ariyo double cloche, okay, cyangwa se semi quaver mu bongereza cyangwa se eighth, sixteenth. Iyo amanota yose ni uko akorwa, noneho tuyashyire no mu njyana bizagenda neza. Imana ibahe umugisha, mukomeze kwitoza kandi mbibutse ibanga yuko Imana idufashe tuzabe mu baririmbyi ibihumbi n'ibihumbi bazaririmba mu bubyutse bwa nyuma mbere yuko Kristo agaruka. Imana ibahe umugisha kandi mujye mufasha urarika n'abandi, haba kuri za radio zitandukanye, haba no mu buryo bw'iyi YouTube channel, kuri Instagram, kuko mu gihe kiri imbere dushobora no kuzatangira gutanga ibiganiro biri live, haba kuri Instagram live cyangwa se kuri Facebook live cyangwa se kuri YouTube live. Byose abazaba bavuye hirya no hino tukajya duhura tukagura sessions ziri live kugira ngo turebe aho tumaze kugera, cyangwa se kuri Zoom cyangwa se kuri Webex, kuko ntabwo tuzi iki cyorezo cyatwigishije ko tugomba kwiga gukoresha ikoranabuhanga, kandi niho isi igeze. Byanze bikunze rero nawe rero bishyiremo umwete kandi ufashe kurarika n'abandi, ndetse ukore kandi aho handitse subscribe kuri YouTube channel na notification kugira ngo ama video kwaza uko bisaba ko nyine mboherereza nanabibutsa. Ariko nawe niba wumva byarakugiriye umumaro, ubirarikire n'abandi nk'abaririmbyi igihumbi waba uzi, ubibashishikarize babikurikire. Niba hari n'ushobora kugurira amamega muri rimba nawe uyamugurire. Niba hari uwahara abatelefona mu giturage bati nta smartphone tufite, rwose ushobora kumutiza, ushobora korari bagafashanya, nk'uko ushobora kuba nawe ubireba bindi kandi umuterankunga warusanga utera inkunga korari. Nawe ushobora kureba abo ushyira muri rino shuri riri online kugira ngo babihige. Imana ibahe umugisha muri Kristo.